Match y'umwanya wa gatatu. None se urakoresha umukinnyi utazakinisha sezitaha? Bose nawe abizi. Ah, oya, nawe yaramaze Eme, arashaka iki? Njye nigeze kumwumva. Ese babirukana zitararangira? Uyu nese ko abizi ko None se abanyamahanga ko atazakina? bagiye? Abanyamahanga Abanyamahanga bamugani ko ko bagiye bagiye. badahari. Sanogo yaragiye. Bo bagiye. Dinjeke yaragiye. Yaragiye. Umva impamvu bagiye. Bo bagiye muri vacances. Bazagaruka. Bagiye ko amasezerano yarangiye, bagiye muri vacances n'ibintu by'igikombe cy'amahoro batabizi. Erega aya makipe nayo Bagiye basinye, bose bafite lisirete, babisinye. Oya, benshi amasezerano yari yarangiye. Oya. Hmm? Sanogo yaracyafite. Sanogo yaragihari kandi yantatse Pierre uko we byagenze. Pierre we barumvikanye yagiye Na Sanogo, buri umwe wese yagiye. Niba uri Hussein Eto, ntiwitwaze ngo uri umunyarwanda. Niba uri Makenze, ubizi ko amasezerano yarangiye, n'ikipe ibizi iramushaka iyi match imwe. Ikipe ntizakongerera, urabizi, ariho kubera ko babwiye 50,000 hari ubanza. Ariko ubwo Rayon nayo urayishidikanyaho. Inoti ya senta. Oya, Rayon y'uyu mwaka narahebye. Kandi kazomenye ko Ariko bamwe impamvu bagihari hari umushahara bagomba guhabwa wanda ariyo kigogereye, wenda ntiwamenya. Nashaye imisozi y'iwacu. Bazayamuha. Ubundi iyi ni iy'inzi. Murera waba uhagiye. Aho ni mu Ruhango. Ahangaha ni za Ntongo. Ahari abafana benshi ba Murera. So Murera rero uyu mwanya wa gatatu igomba kuwushaka. Miliyoni 3 ngo nibazitsindire bashobora kuzahita bazihabwa. Akaraka eshatu nta kibazo. Bakigabanya. Ni ukwigabanira abo 15 bahari. Gusa amafaranga ko atavamo recrutement y'umukinnyi umwe. Cyakoze Didier numvise ngo niyo bamuhaye. Ntibiri gutangaza ko Kureba kuri kabiri. Ntibiri gutangaza ko Ariko hitima Batazayabona. aho uhuzagurikira ni ukugumana abo bakinnyi uzi ko utazakoresha. Utazabakenera, nicyo nanjye nibaza, kuko abanyamahanga utazakenera bose baragiye. Ariko icyo Nababwije ukuri, n'uwo Makenzi mubwire yigende. Ariko rega n'abanyarwanda Eto mubwire agende. Abo bandi barabizi. Umukinnyi utazakoresha bimubwire kare. Abo uzagumana abo ari buzakoresha. Ahubwo abo bayobera ashobora gukina nka match nziza, ugasanga barahuzaguritse, bamuhaye amasezerano. Bati n'umuntu ni neza, ariko Urumva umutego baguyemo. Rayon Sport agomba gukinisha bizagumana. Niba Mico uzamugumana, Mukinishe. ko ndabona ko n'umusimbura ntacyo Kazu, Kazu, ko twabariye hano abakinnyi Rayon izasigarana, ntiwabonye ko ari abakinnyi umunani? None yakinisha abakinnyi Baza umunani? n'ab'Inyanza batanu bongeremo. Babaza abakinnyi bazasigara muri Rayon, reka tubasubiremo. Tubona Dolphe, tubona na Boneri ushaka kugenda ariko ugifite Ariko umwaka wa biracyari aho Rayon. hagati hagati, afite umwaka wa Rayon. Ubwo nawe turamubara Tubona n'uwa kabiri. Muvandimwe, abo si batatu. Tubona Samweli, abo si Bane. bane. Tubona Keve, batanu. Tubona Blaise, batandatu. Tubona Rudasingwa Prince umaze iminsi waravunitse, Barindwi. abo si barindwi. Barindwi. Na Master wa munani. Mico ntarimo harya? Na Mico. Icyenda. Mico nawe Icyenda. kumusigarana. Umwaka wo kujurira. 11 babanza ntibakuzura. Uvuze ngo nzasigara uyu mwanya wa gatatu uzakinwa n'abo nzasigara. Kuki utongera Bakongeraho abana. Kuki utongera abana bo mu Ruhango? Niho bagaragarira. N'abana b'Inyanza. Azagaragara ryarise. None se bakina igikombe cy'amahoro badafite licence? Se birabarwa nyine, ni ikibazo cya Ferwafa. Ikibazo ni icya Uzana Ferwafa. amarushanwa. Nibareke bakinisha abana. Ferwafa, hari ikintu udafite licence, ariko hari ikintu Ariko mwirengagiza. hari ikintu bakeneye guhindura muri Ferwafa. Erega Rashford yaraje atera. Ntabwo ari irushanwa rya Nabonye APR. ko i Burayi Ariko Rashford yavuye ku ishuri. Hari abakinnyi b'abana bakwiye kuba registered, ukwiye gushyiraho ku ruhande bagateganya. Ferwafa akeneye kubihindura. Niba ubyibuka, Rashford yavuye ku Kubera ko- ishuri, baramubwira bati dukeneye umwataka. Na Champions League hari abakinnyi b'abana za Arsenal. Ahubwo icyo kintu Iti. iyo ni ingingo Ferwafa nziza. ikeneye Aya kubihindura. makipe hari abakinnyi ashyira ku ruhande b'abana bakiri bato. Ba bana akavuga ati abangaba tuzabakenera. Ubona ko i Burayi babikoresha. N'ejo bundi naribonye kuri lisite ya Simba Cyane. bashyizeho abasimbura muna kana 20. Erega Akana kanda 20. Impamvu ibyo bintu babikora, Nsanga impamvu ibyo bintu babikora nuko Ariko hari abafite amashampiyona wa mugani. Aba ari n'amashampiyona Abana y'abana, wa abana mugani bari abana ba Rayon uramenya ari abana Rayon nubwo Sport- tubanga abana ba Rayon, ushobora no gusanga nta bahari Ushobora ari gusanga icyuka. Amazina Barahagaze. Amazina federasiyo ntabwo ibafite. Nabwo ariko biragaruka kuri federasiyo, kuki itabafite? Kuki idashyiraho Kuki idashyiraho iryo rushanwa? Kuki uyu munsi junior zitabanza gukina? Ubundi aho niho nawe Ubutumwa ikibazo bugere kiri. kuri Edimu. Uribuka cya Kuko gihe junior uyu munsi zikina uba ufite amazina ya Uribuka cya gihe hakina junior mbere y'ikipe nkuru? Igihe kinini cyane bavuga amarushanwa y'abana ku Ko yagarutse. gaseka. Ubundi oya, ubundi niyo turufu y'umuperezida ugiye kwiyamamaza. Uwiyamamaza wese Ahita avuga ati abana. Zibanda ku iterambere ry'abana, zibanda ku iterambere Ariko ry'umupira akimara w'abana. kubona isezerano riciyemo. Manda kane. Kandi twe twamenye abakinnyi junior ziriho. Cyane. Twege Murera yazaga i Huye, i Butare. Jamari akina mu bana. Oya. Akina Abana mbere. Jamari Akina mbere. Atsinda hat-trick. Abana bakuriyemo abakinnyi benshi bakomeye, Bangoma Egimani Na na Haruna. na Haruna Abamigi. Na ba Migi. Bavuga muri umunasi bo muri Etincelle. Reka buriya cyagiye Haruna igihe cya Bangoma Egimani, hari umunyamakuru witwa Fisi nawe yakinaga mu ya Rayon Sport. Umunyamakuru. Fisi we Kabera. Oya, pana. Fisi hano Hari undi kuri wigeze kuba kitambiye. umunyamakuru wa siporo, ejo bundi twarahuye. Kiriya gitambi si wa mugani. Kitambi ishobora kuza ubwakubwiye. Iyo abanyamakuru yo Hari undi witwa Fisi uri aho ngaho nawe wakinnye mu ya Cyane Rayon Ndume Sport. wa Ndume uri Ndume, kuvuga. Buriya Rayon Sport Yakiniye mu bato. abanzamo. Yari azi umupira. Ndume. Egimani yacaga hariya Fisi anyura. Ese tujya gukina kuko twigaga twese hariya kuri Joke mu mujyi. Tujya gukina n'ikipe Bakina mu y'abanyamakuru kipe- b'i Burundi, dukinira i Bujumbura kuri Prince Louis, yahoze yitwa Prince Louis. Ndume yari mu bantu ba muri defense dushingiyeho. Ndume kabiri ye yari mubi cyane. Ya gatatu yakinaga. Kabiri oya, yazikinaga zose ari ebyiri. Burya. Hari n'undi muhungu witwa Eric, ubu nabonye yaragiye mu by'ubumodo, muri umuntu wa Sekamana Leandre wakinaga ari umwataka niwe Mukuru we cyangwa? Ni murumuna we. Sekamana Eric ni murumuna wa Leandre wakinaga ari umwataka. Uriya umusumba. Uwo simuzi. Arahari wakinnye, yakinnye muri junior ya APR igihe gito Uwo ahita Maxime abivamo. akurikira se? Uyu Maxime, niwe Maxime akurikira. Niwe Maxime akurikira. We yabivuyemo ahita ajya mu byo kumodaringa, basigaye ari umumodo. Junior zageraga Yahoze mu rukundo. uribuka bitwaga ba Runi. Yahoze mu rukundo na mugenzi wacu Asumuta. Yahoze akundana Bagacishijeho. Yahoze akundana na Yamaye, Asumuta. byaranditswe cyane. Yigeze kubaha interview Ayemi bari kumwe, ntibabyandikaga se? ari babiri, Asumuta ariruka. Mutawezi. Asumuta waciye hano. Nagiye kumuha interview aranyanyagira, nsigarana umusore gusa. Rayon Sport rero Twavugaga Murera. Abantu bayifitiye amatsiko kureba ngo 10 Asumuta kuko ikina na kurera Gasogi. Ikina na Gasogi, Murera yari ifite abasimbura batatu. Batatu ariko harimo Hussein, umwe. Mujyanama na kipa Adolphe. Ariko nawe ari imvune atakijyamo. Nawe yaje arwaye niyo yayo. Ubundi bari babiri. Kazungu, iyo ugumana abo bantu ba Hussein hafi aho bacaracara na ba Makenzi, bishobora kukuyobya ukamwongerera amasezerano. Ndashidikanya kuri Yambaye Rayon. nkayanjye. Murera. Reka, reka, reka. Faustin, hagati aho turabirebaho. Narashidikanyije mvuga nti Murere ubundi amafaranga asinyisha abakinnyi Ndashidikanya. cyangwa isinyisha ryabo riri muri media. Aya Osaruwa Gukoresha abanyamakuru. niyo we yonyine niwe mukinnyi wamaze gusinyisha. Gukoresha abanyamakuru ukoreyo Oya, ishaka Nahirwa, Nahirwa azakina. Twebwe Muri bane maze tukabyirwamo- gusinyisha Oya, babiri babanzamo. Kazu, Muri reka tubihe media igihe. Muri media tukabyirirwamo, ariko Rayon Sport ifite abakinnyi, amafaranga yo gusinyisha abakinnyi. Igihari. Nshingiye kuri ibyo Faustin avuze, ntizisanga isubirana ba Hussein na ba Makenzi. Aya ntago. Kuko ukina ubunini Aho kugira ngo yisanga iba ifite abo bakinnyi, reka ngukorere aka kantu. Aho kugira ngo yisanga ifite abo bakinnyi, yasuspanda umwaka itari muri shampiyona, ikabanza ikitekerezaho. Urabivuga nk'umuntu unayikunda. Nk'umuntu unayikunda. Murera- Aho kugira ngo Rayon Sport nongere kwibona isufferinga nk'uyu mwaka n'undi ushize, yabiretse shampiyona ikagenda, abantu bakicara bakitekerezaho, ikazagaruka igahera mu cya Kuko kabiri. njyewe uragira gutyo Kuko ukumva Rayon Sport kuzamuka mu cya kabiri ntibyagorana. Niba igiye kugaruka isufferinga gutya, afazari yabiretse. Emi abareye mu kanya baragusaba gusaba imbabazi. Oya, Reyo suspend. Nase Oya, bishimiye kubaho nta gutya? shampiyona itarimo Murera. Nase bishimiye kubaho gutya? Kazu arasaba imbabazi abareye. Ni Ubundi Murera ikwiye kubanza igaca impaka, ikazana umutoza mbere na mbere. Ntabwo yemera Rayon Sport imurwaza Hey. umutima. Uretse nkubaza. Ntabyo Kazu, kuva Ntabwo wabaho ashaka Rayon Sport imurwaza umutima. Kuva wabaho Hirwa na Haji, wigeze ubona ntabwo Rayon Sport ifite uremera. abafana 43? Oya. Oya. Si ubwa mbere ubonye Rayon Ni ubwa mbere mu Sport mateka. ikina ifite abafana barutwa n'ibyapa. Twabonaga ifite bakeya Emi. ku Mahoro. Emi. Iki? Emi, Ndaza kukubaza nitugera uwo muri bita Hirwa transfer. na Haji ntabwo uremera. Uretse- Nta kintu yakora Ko ubwiza ukuri. muri transfer. Kuri transfer. Izi zahirwa Haji. Osaruwa niwe wemera wenyine. Osaruwa rega nubwo muvuga gutya Oya, akaba ari umukinnyi warakomeye. uretse ngusobanurire. Ase Emi arashaka Chama. Rayon Sport yazaga Emi hano arashaka Mikisoni. mu kibuga hamanuka Ashaka amabiri. Alabama. Arashaka kama Billiat. Emi arashaka Chris Mugaru. Chimba Mugaru. Witwa Diouf yagiye gukora umwitozo kuri malariya, bareba abafana babaga bakubise. Nabaga ndi kuri malariya hejuru ku mukingo. Diouf araza yambara godiyo, yambara ikabutura. Umutoza witwa Raoul Shungura aramubwira ati: "Sinzigera ntoza umukinnyi ungana nawe." Ariko Emi ndamugarukira. Abitwa Emi, Oscar- Emi, Urubavu rutoya. Emi, Urubavu rutoya. Emi. Murera yifuzaga Bernard Mwarara, yifuzaga Ntibazonkiza wa 2005. Amazina Uyu akomeye munsi amazina akomeye. irazana Hirwa na Haji. Ntabwo yigeze yifuza Saro Rayon- uvuye muri Rayon iri mu Bugesera. ntangiriro imaze Ntabwo kurekura Rayon Sports abakinnyi. igeze Murera, muri Bugesera ngo 2005. Ifite abandi Niyo bakinnyi mpamvu 10. Faustin, Kuki Hiti, banza unyumve. Faustin arakubwira ati: "Yewe ndi umufana mukuru uzwi, ariko sinjya nemera kubona Rayon Sport ikambakamba." Ibabaye. Muri Kenya, Ibibaho muri Kenya Rayon Sports aragenda Nanjye ikagura nagize umukinnyi impungenge, mwiza. ndavuga nti: "Rayon Sport ifite amafaranga, muramfasha, wowe uri Nanjye umuremyi." ndashidikanya. Ntayo. Rayon Ntayo. ntirimo kube Amafaranga ntayo. Ntirimo kuyobya itangazamakuru, amaradiyo yose akirirwa avuga ko Igihari irimo ni kuvugana kimwe. n'abakinnyi, abandika bakarirwa bavuga ko Rayon irimo kuvugana n'abakinnyi, Bikazarangirira. kandi amafaranga wenda adahari. Usibye ko bishoboka. Bose atanze urugero rwiza. Usibye ko bishoboka. Rayon Sport aravuga ngo Mwarara ameze neza muri Villa, bati: "Nimumuzane." Cyane. Ntibazonkiza bamubonye mu ikipe y'igihugu y'u Burundi. 2005. Iracyari mu 2005 kazu. Bakabagura abo bita ba Under 20. Bakabagura abo bita ba Azizi, aba Azizi Barinda. Ah, ni Raul. Iyo ni iya mbere. Niwe Rubazi. Iya mbere gake. Ariko Za bibiri wavuga gatatu. nyuma. Ndakubwira Izana nyuma. aba bagore, izana aba bakinnyi bakomeye bo mu karere. Ntabwo Rayon Sports yigeze James bagura- Kidega. Kajya Uganda ukazana Kidega. Uyu munsi twakabaye twumva ngo Rayon Sport irimo kuvugana na Bobo Byaruhanga. Cyane, ntabwo Rayon Sports Chris Mugaru, Rayon Sports twakaba ntabwo yigeze tumwumva. igura muri Kiyovu ngo yishime. Mediateri wa Vipers yatwaye igikombe. Ya mirabyo ye, Urumva? amashoti ya kure. Nta Rayon Sports yaguze muri Kiyovu Uvuga ngo ngo iserebure. harabura gatoya. Ntayo yaguze. Faustin. Kiyovu yayiciye, Faustin, urageranya ukaba uvuga Faustin, ubwo Kiyovu nisigaye gura amazina. Urageranya Kiyovu Ukaba na uvuga uti mu kanya gatoya Bobos aragera mu Rwanda na Rwanda Air, baramwakira ku kibuga cy'indege avuye Kampala. Kiyovu ihangayitse shaka umwiba. Yazanywe na Murera. Urashaka izina Rayon Sport. Osaru wa Bugesera. Uragerageza gukoresha mbere. Umugani wa Emi Kazungu, ni Osaru wa Bugesera. Amaradiyo Nawe yabaga ari nta kipe make. imushaka. Kazungu, amaradiyo yabaga ari make. Umugani wa Emi. Ako kantu nako. Umugani wa Emi. Mu Rwanda nande? Ni Osaru wa ari aho ngaho. Ndimushaka. Nawe arishakira re. Ariko Rayon yaguze he muri Bugesera tukabyina? Reka nkubwire. Oya, Rayon yaguze he muri Bugesera tukabyina? Nyine, reka nkubwire. Rayon Sport ni ryari? Hiti mbwira. Nyine nanjye umva po yanjye. Usibye na Bugesera na Mukura, Rayon ntiragura muri Mukura ngo Umva po yanjye duserebure. umva po yanjye Ntabwo nanjye. bishoboka. Uvuga ngo Osaruwe, ngo Rayon Sport ngo nta wundi mukinnyi yarwaniraga nawe Osaruwe. Niyo kipe yindi Nyine umushaka. reka nkubwire. Osaruwe Bugesera- buretse se, AS Kigali yagiye muri Bugesera ishaka kugura amasezerano ya AS Kigali Osaruwe. sigura iki? Nyine buretse AS nkubwire. Kigali. Nyine buretse aho se kunca mu ijambo ntaravuga. AS Kigali izana aba bantu zo muri Etincelles. AS Kigali yagiye yashatse Barayasinyishije ejo. Turagira. Yashatse kugura Makaye. Osaruwe amasezerano. Kiyovu yashatse kugura Osaruwe igihe yari itangiye kwikanga ko Abedi cyangwa Pecumwe ashobora kugenda. Osaruwe, niba wararebye shampiyona, ntabwo ari umukinnyi mwiza koko Rayon Sport yagura. Kuba mwiza ndabikwemereye. None se? Araba ari mwiza, ariko nanone ntabwo ari umukinnyi uri buze gusinya muri Rayon Sport igikuba gicike, twumve ko None se transfer zirangiye. cyaracitse? Cyaracitse se gusa. Cyaciwe Nyuma nande? yose baguze ndacyaharavugwa nde? Rayon Sport iri muri négociation n'abakinnyi, uwo mugabo Abahe? Uwo Ntabwo Rayon Cesar Sport Manzo yigeze Rayon ibaho Sport iganira. yaraganiriye. Rayon Sport yabayeho izana umukinnyi, bakavuga bati: "Kuri malariya umwitozo hari kanaka na Rayon Sport kanaka." ikeneye abakinnyi. Icyo Emi Kuri avuga malariya ntabwo cyumva. barishyuzaga. Kuri malariya barishyuzaga, Oya, nta iri ihari. kumva ngo Belvedere yamuzanye avuye i Rubavu. None se isoko Arimo ryafunze? araza. Isoko Bajyaga ryafunze. kubafata ku Kanyaru. Isoko se ryafunzwe? Yewe. Nyine isoko ryafunzwe. Ibi bintu byo Isoko kuganira nibwo rigitangira, saison transfer ntabwo irarangira. ivugwa mu bitangazamakuru. Ntabwo Imana arimo kubyumva. Umunsi wa nyuma izagura ba make. Icyo Imana arimo kubyumva. Erega ingengo y'imari igiye kuboneka. Reka mbibutsa kandi. Mwinjiye muvuga City yazanye Haaland, izanye Phillips, iguze kare. Chelsea Za Man U zizagura nyuma. Ah, umva ko nashaka kuvuga Rayo, ntaha mbere. Faustin, nkamwibutse. Polisi amafaranga ntarasohoka ya leta. Ni ikipe ya leta. Na AS Kigali. AS Kigali ntarasohoka, wenda tuvuge na APR. Niziyabona. Iyo sirongera. Nayo niba ukambakamba ubu Zirakukumba. Niba ukambakamba ubu ngubu utavuga ngo izo ntwaro zigure hakiri kare. AS Kigali nimara kubona amafaranga y'umujyi wa Kigali, Juvenal arimo kugura kuye akoresha ye. Namara kubona y'umujyi Yewe nemera rero ikeneye umuntu nka Urumva? Juvenal ugura kuye. Ndakwereka ikipe Ufata nke. ye. Ndakwereka ikipe nke. N'ubundi Rayon ikoresha yayo. Urumva? Cyane. Nta n'ahandi yategereje. Impamvu ushobora kugira impungenge, niba uyu munsi polisi Abanza irimo yongera kugura amasezerano Polisi- Ngendahimana na Serumogo. Polisi ntabona amafaranga, AS Kigali Ngendahimana ntirayabona. Murera akaba yabirangije. Faustin, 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 unyumve neza. Niba utagura Ngendahimana, polisi itarabona amafaranga, niyabona bizagenda bite? Izaba yamutwaye cyangwa AS Kigali. Niba AS Kigali sigira niba defense. utagura Reka Serumogo- Kasa Reka nkubwire Kasa Kazu. arabizi ko akeneye Kazu. Ngendahimana. Reka nkubwire, ndimo ndabona no Ni kuri umuntu. YouTube. Murera izamukura. Oya, Kazu, Biramunaniza ko Kazu. umujyi nturabaha izo 500. Ndimo ndabona no kuri YouTube Ariko abantu nibamara kuzisuka kuri konti ya Shema. Ndimo ndabona no kuri YouTube abantu barimo kumbwira ngo nze gusaba imbabazi. 500 niba zishyira kuri konti ya Shema. Polisi Mujyi wa Kigali. oya, Shema AS Kigali yayabonye, Kazu. Huye yifitiye. Kazu, AS Kigali yayabonye, Polisi yayabonye. Kiyovu nayo yabonye bije. N'ikipe zo mu ntara. Kiyovu iraza. Murera. Azasigara kuvuga ngo kanaka twamushaka, ariko AS Kigali turusha Uzajya imbaraga. kumva bankinze ngabo Fiston. Twashaka kanaka, polisi. Nkinzi Ngabo abo arahita. Polisi yirukanye. Tuza hano tuvuga ngo Niho nagira impungenge, ndavuga ngo ariko Rayon Sport ifite amafaranga yo kugurisha inyama. Barakuvuga ngo Savio yasubiyemo. Ndenda nkume Savio ari Ejo bundi. Umva mubwire transfer Ngo njye ahantu natinyiye. Ba Mustafa. Savio ari ku rutonde, Andre. Ah, ah, urabivugisha ukuri? Andre goalkeeper ndani hariya, Andre Savio yicaye ku gatebe hariya ku iduka avuga ati urabeshya. "Izamu ndaba ndirimo." Andere ngo arayisubiramo. Andre Andre araribanzamo. Savio ari ku rutonde. Savio 11. Ngo hari ingingo baramushaka. Andere Cyane. ngo arasubirayo Andre nk'umutoza araba ari ariko mu izamu. anakina. Yewe, uyu munsi Bertrand nta kipe afite iradukunda. Ntabwo ari umuswa, tubyemeranye. Ntabwo ari umuswa. Ntanahenze. Ni n'umukinnyi Ku mwiza rwego rwa Rayon Sport ni w'umunyarwanda. umukinnyi mwiza w'umunyarwanda. Ariko rero ntiwumve uvugana nawe. Ariko nawe noneho kujya aho utinyira, njyewe icyo mba nshaka na Bertrand aguzwe yagurwa nk'uko bahirwa baguzwe. Basanzwe. Ntabwo ndi bumufate nk'igitangaza kije. Banza umanure Bertrand. Nkeneye intwaro. Baravuga ngo n'ubundi Apana nyiza. ntakanganye, ariko Rayon Ariko, iramukeneye. Rayon iramukeneye. Bertrand ni umukinnyi mwiza. Iramukeneye. Ariko nkeneye Ariko intwaro. utinyira, Rayon ntivugana nawe. Irashaka Uzumve. ahubwo mu minsi Haji. mike urajya Iri muri ba Haji ba Winga Haji mwataka. Urumva, yewe Abo nabo bita squad Faustin, players. Faustin. Abakinnyi Yewe, iri muri niyo négociation. Squad players irabafite. Niyo mpamvu, Squad Hitimana. players ntabwo yababuze. Umva. Ari squad Barahasanzwe. players babukuru Emi, barahari. Emi, njye niyo mpamvu mbabajije ngo mu bitekerezo n'abatwumva bakadenesi babitekerezeho, niba ikipe enye zitarabona amafaranga, ko zitegereje amafaranga ya leta. Rero ko isinziriye. Kandi aya leta zira rimwe, polisi yabonera rimwe, APR yabone, AS Kigali yabone, Kiyovu yabone. Oya, izi enye niziyabona. Muri iki cyumweru, nubwo turi muri CHOGM, abadepite bakonfirimye budget tayari, ingengo y'imari ubwo irasohoka Ubu bashaka karindwi. Ubashatse baba baganira bigwa. Ubwo ya Kigali yaba yayabonye. Bugesera uzasanga leta ishobora. Oya. Bugesera yatwaye umukinnyi Rayon, Hitimana. Ishimwe. Ndasubira. Ndabumva. Ese buriya Ishimwe ni umukinnyi muto rwose atakinaga cyane muri Kiyovu? Aha, abo ba squad play vuga, Ishimwe Sare yari akwiye kuba ari muri Muri Rayon Kuko Rayon Sport nta mukaseri ikomeye ifite. Urumva, ariko Bugesera Ntutungurwe. umukinnyi. Mureri iri kuri ba Savio, ba Mustafa. Fisto. Yambaye nka yanjye. Na Fisto. Abarekuwe. Eh? Ahubwo na Meya aragaruka nimureba nabi. None se Itima, ko twayipanze Murera ikenewe? Na Meya aragaruka gutera kabiri. Yewe, Ibiganiro bya Mugabe urabyumva? Niyo bambibukije ngo Ibiganiro bya Serumogo hari ibihari, Eric Ngendahimana hari ibyo. Birahari, birahari, birahari. Akareka So, ibyo biganiro.